l'homme, de l'homme venu la femme. C'était l'histoire d'Adam et Ève dans le jardin d'Éden. Ibihe n'amateka. Ibihe n'amateka. Ibihe n'amateka ni ikiganiro cy'amateka kuri radio Huguka. Hari byinshi wabonaga ntubimenye inkomoko. None tugiye kubikuvira imuzingo. Ibihe n'amateka kuri radio Huguka ni ikiganiro kiguha amateka nyayo. Iyabantu Cyilima wa kabiri Rujugira bagereranya ko yabaye umwami w'u Rwanda ahasaga umwaka w'1675 kugeza mu 1778. Umwami Cyilima wa kabiri Rujugira yari mwene Mazimpaka wa Gisanura cya Nyamuheshera wa Semugi. Y'ibintu benshi bazakubwira ko karuvati yaba ari ejo bundi mu kinyejana cya 17 ndetse ifite inkomoko mu Faransa. Ibyo bacukumbuzi b'amateka benshi nanjye ndimo ntitwabikwemerera, kuko tuzi neza ko karuvati ari ya kera kurushaho kandi ikaba atari igihangano cy'abanyaburayi cyangwa y'ahantu. Vatikani igihugu kito kurusha ibindi. Vatikani igihugu kirangiriye kurusha byinshi mu bizwi kuri isi ya Rema. Vatikani igihugu reka nongere ngusuhuze nshuti yakadasohoka y'ikiganiro ibihe n'amateka kuri radio Huguka. Uyu munsi ndakugarura mu mateka y'u Rwanda, tureba amateka y'umwami wagaragaje ubuhanga n'ubushishozi mu guca imanza, akaba yari n'umwami w'ibiganza bigaba kugeza ubwo bamuhaye igisingizo cya rugabisha birenge. Uwo mwami ninde? Ni mukanya ni radio Huguka ivugira ku murongo w'105.9 FM. Ikiganiro ni ibihe n'amateka. Gende Jean Pierre Ndekezi. Umwami Mibambwe wa kabiri Gisanura basingizaga rugabisha birenge n'uwa 17 ku itonde ry'uko abami bategetse u Rwanda bagiye bakurikirana. Uyu mwami bagereranya ko yatwaye u Rwanda guhera mu 1609 agatanga mu 1642 amaze imyaka 33 ku ngoma, akazungurwa n'umuhungu we Yuhi Mazimpaka. Mibambwe Gisanura n'uwa Nyamuheshera wa Semugeshi wa Ndori wa Cyamatare cya Gahima ka Sekarongoro wa Mukobanya wa Rugwe rwa Bwimba. Akivuka bamuhaye izina rya Sekarongoro, bamwitirira Mibambwe wamubanjirije ariwe Mibambwe wa mbere Sekarongoro Mutabazi. Uyu rero ni Sekarongoro wa kabiri bongeyeho irya Gisanura risobanura wateteshejwe. Bikeka ko ku ngoma ya Mibambwe wa mbere Sekarongoro uyu mwami bamwitaga Sekarongoro cyangwa Mutabazi, buri wese avuga irimubangukiye. Niyo mpamvu Mibambwe wa kabiri Sekarongoro bahisemo kumwita Mibambwe Gisanura gusa, kugira ngo hatazajya habaho kwitiranya abo bami bombi. Niko kureka izina rya Sekarongoro bemeza Mibambwe Gisanura. Mu mateka n'intekerezo z'Abanyarwanda, umwami Mibambwe wa kabiri Gisanura bari baramuhaye igisingizo cya rugabisha birenge. Si ukuvuga ko yari umunyabuntu kurusha bamubanjirije, ahubwo bamushimiraga igikorwa cyari cyarabaye umwihariko we kandi giturutse ku gitekerezo cye bwite cyo guha amata abantu babaga ari abakene. Iki cyemezo cyanarebaga kandi abantu basanzwe bifite ariko barabuze kigemurira igihe babaga bari ku gihe ibwami. Icyo gihe umwami Gisanura yahaye abatware b'itegeko ryo kujya bakusanya amata, buri wese akurikije uko abatware batunze, ayo mata akagemurirwa bari ku gihe ibwami. Bigakorwa buri munsi kandi gatatu ku munsi, mu gitondo, ku manywa na nimugoroba. Ingoma ya Mibambwe Gisanura kandi yibukirwa cyane ku kuba yarashyize imbaraga mu kubaka ubuyobozi burangwa n'ubutabera buhamye. Uyu mwami yari azwiho kuba umucamanza utabera kandi wangaga ibihano bitajyanye n'icyaha cyakozwe. Mu guca imanza, Mibambwe Gisanura ntiyashingiraga gusa ku byavuzwe n'abagabo, ubu basigaye bitwa abatangabuhamya bitewe n'uko abagore nabo batangwaho abagabo. Ku kirego icyo ari cyo cyose yashyikirizwaga Mibambwe Gisanura, uwo muco wo kumva abagabo batanzwe yarawubahirizaga, ariko nyuma akikoreshereza nyeti ze mu ibanga kugira ngo amenye ukuri, cyane cyane ku birego yabaga yagejejweho n'abashaka kurenganurwa. Bivuze ko yari afite inzego ze ziperereza kandi zakoraga mu ibanga rikomeye. Mbese muri make yari afite ba maneko nk'uko tujya tubumva uyu munsi. Ubu buryo ntibwari busanzwe, nta n'uwo yiganaga, kimwe n'uko nta wabwiganye nyuma ye. Gusa nyine ubu buryo bwe bwo guha rubanda ubutabera bwaramamaye ndetse busiga umugani ukibukwa kugeza n'uyu munsi. Umurwa we yakundaga kurusha indi wari mu Ruhango rwa Mutakara hafi ya Kigoma. Aha niho yaciriye urubanza rwasize umugani mu mateka y'u Rwanda biturutse ku butabera bwagaragaye muri urwo rubanza
aho rubanda rwabonye ku mwami wabo arukemuye mu bwigenge busesuye kandi bishingiye ku bimenyetso. Kuva ubwo babona urubanza ruciwe mu butabera nta kubogama kandi rushingiye ku bimenyetso, bakiyamira bati uru rubanza rwaciriwe mutakara. Bishatse kuvuga ngo aha nta wagira icyo arenzaho, ni nkaho babaga bavuze bati wagira ngo rwaciwe n'umwami Gisanura ubwe. Umwami Mibambwe Gisanura yari atuye mu ruhango rw'imutakara, ari naho havuye imvugo ngo urubanza rwaciriwe mutakara bitewe n'urubanza rurebana n'urutare rwa Kamegeri. Agasozi ka Mutakara kakaba ari kariya gakingo kari hejuru y'umuhanda mu ikoni riri ku rutare rwa Kamegeri ugisohoka mu mujyi wa Ruhango, hakurya gato werekeza ikigoma ahubatse umurenge wa Ruhango, ahuba witegeye hepfo gato ahabera igiterane cy'isoko ry'inka mu itaba rya Nyarusange hakuno ya Musamo. Ruriya rutare rero rwamamaye ku ngoma ya Gisanura. Wabaza uti byagenze bite? Amateka tubwira ko ubwo yari arimo aganira n'abatware n'ibyegera bye, umwami Gisanura yabagishije inama ku gihano gikomeye yashakaga guhanisha abagizi ba nabi, ariko ntiyabahishurira bari bo. Abo bajyanama b'umwami bamuhaye ibitekerezo binyuranye, ariko ngo agumana ibyari byatanzwe n'abatware babiri Mikoranya na Kamegeri. Nyuma y'igihe gito ngo abo batware bombi bakoze ibyaha, maze umwami aboneraho kubaha ibihano bari batanze mu nama zabo bizera ko bizahabwa abandi, kuko yari yasanze n'abari abagome mu bandi. Nguko ko umutware Kamegeri ngo wari watanze inama ko igihano cyiza ari ugusambura inzu ziri hafi bagacaniriza urutare iyo sakamburiro kugeza ubwo rwatura rugatukura, noneho umugome bakamushyiraho agashirira, ariko birangira ariwe barukaranzeho. Umwami Gisanura wari umushishozi cyane ngo yasanze nta muntu mubi w'umugome kurusha Kamegeri, nuko aciteka kuwo Kamegeri bamuhanisha icyo gihano kibi yahimbiye abandi. Bivugwa ko Kamegeri ariwe washinzwe gucanira urwo rutare, noneho ngo rwamara kwatura bakamuboha bakarumujugunyaho ari muzima nk'uko yari yarabitanzeho inama, nuko arashya arakongoka n'urutare rumwitirirwa kuva icyo gihe kugeza n'ubu. Ariko turaza kubona ko hari ababivuga ukundi, ndetse bakatubwira n'icyaha yaba yarazize. Naho umutware Mikoranya we ngo bashinze igisongo kirekire cy'umusave bamuboha amaboko bayabuheye inyuma mu mugongo, bamukanyagishije injishi y'umurya w'ikimasa bamuzirika kuri cya gisongo ku buryo bw'umushibuka, inagwira mushibura yibamba ku gasongero k'inzu. Nawe ngo nicyo gihano yari yaratanze mu nama ye arucira mukase atazi ko ruzatwara nyina. Mukanya turagaruka kuri Kamegeri wagaraguwe ku rutare rwatuye rwanahise rumwitirirwa, ndetse hagakomoka n'insigamigani igira iti baramugaraguza agati. Aha ni naho dusanga intekerezo zivuga icyo yaba yarazize, nk'uko abenshi mubyibaza mukanabitubaza. Baramugaraguza agati cyangwa bamugaraguje agati ni umugani baca iyo babonye umuntu uri mu byago ubonetse wese akamushinyagurira akimpa bitagira kivurira, nibwo bavuga ngo baramugaraguza agati. Mu gitabo cy'ibirari by'insigamigani naho bavuga ko wakomotse kuri Kamegeri k'ikigoma na Muyange muri Ruhango ahasaga mu mwaka w'1600. Bagira bati ubwo umwami Gisanura yari amaze gutura mu Ruhango rwa Mutakara na Nyamagana ho mu Nduga, yatonesheje umugaragu we witwaga Kamegeri w'umusinga wo kwa Jeni rya Rurenge, mbese amutonesha by'agahebuzo, amuha kubakisha urugo rwe rwo mu Ruhango rwa Mutakara na Nyamagana rwitwaga Zihare. Kamegeri urugo ararwubakisha karahava, agabanya abatware b'inkike buri mutwari imirimo y'ubwubatsi yaratunganye, bituma noneho aba umutoni w'akadasohoka kwa Gisanura arashyama. Bukeye ubutoni bwe bumutoza kureguza bagenzi be, uwareze agafatwa akabohwa ndetse akanatangwa agapfa. Kamegeri ngo amaze kurengwa n'ubutoni abwira Mibambwe Gisanura ati dore abagome bamaze kugwira mu Rwanda, none reka nkwereke icyabagukangarira bagacukirwaho kukugomera. Ati hepfo y'urugwaha hari urutare rushashe neza, maze uzajya gucumuraho tuzajya dushaka inkwi turucanira imitaga ibiri, nirumara gutukura tumuboha amaboko n'amaguru turumukarangeho apfa ashiririye. Icyo kizakanga abasigaye bose boye kongera kubyutsa umutwe. Nuko Mibambwe Gisanura arabimwemerera, kuko ngo ntacyo yamuhakaniraga kibaho. Yari yaramuhumye umutima uwashatse kwicisha ngo ni umugome agafatwa akabohwa bagasambura inzu bagashaka inkwi bagacanira urwo rutare rwamara gutukura bakarumushyiraho. Kamegeri abahagarikiye akagumya kurumugaraguraho kugeza igihe umubiri uhindutse ivurisa. Nuko ngo biguma bityo rubanda rurakakakakwa,
igihugu gitangira kwinuba kamegeri kuko agirira u Rwanda nabi. Bati ku ngoma zindi iri ntitwaribonye. Nta nubwo twumvise urupfu rumeze nk'uru rwo kuri iyi ngoma ya Mibambwe na Kamegeri. Ubwo ngo abatware b'ibwami ndetse n'abahungu bagumya kwanga Kamegeri kubera urwo rupfu yadukanye mu Rwanda. Kamegeri rero ngo yarashyekewe, bukeye arega umugabo w'umushambo witwa Simparinka, abwira Gisanura ati Simparinka bakuruhago rwawe kandi ari umugome, nutarumuvanaho azaguhumanya kuko ahora yiyuzuza n'abaruzi. Nuko ngo Mibambwe arabyemera, ariko agiye kumutanga ngo apfe kubw'Imana y'i Rwanda. Umukobwa wabo wa Simparinka witwaga Kamondo muka Mibambwe akaba n'inkundwakazi ye arahagoboka, ashaka uburyo bwo gukiza se wabo ndetse biziramo no gukiza igihugu cyose. Nuko Kamondo ngo aritunganya, yambara imyambaro myiza ajya gushengera kuri Mibambwe. Umwami amukubise amaso aranezerwa, ariko Kamondo we aho kunezerwa araturika ararira. Noneho Mibambwe amubaza ikimuriza. Abari aho ariko bari babigambanye batararizwa n'ukuri, bati ndetse naho azi kwihangana. Mibambwe ati kuki? Bati mbe nyagasani, ubwo uraho utaramenya ko Kamegeri yamuhimbiye ko ari umurozi. Umwami Mibambwe Gisanura arabirinduka arabisha, atumiza Kamegeri igitaraganya. Amaze kugera aho ahamagaza abatware n'abahungu ndetse n'abantu bakuru abateranyiriza iwe, ahagarika Kamondo na Kamegeri imbere yabo ati rubanda rwanjye nimundebere Kamondo uyu na Kamegeri maze mumbwire uwo mubona akwiye kuba umurozi muri bombi. Abateraniye aho baba babonye umwanya wo kwinigura bariga Kamegeri, batera hejuru bati umurozi ni Kamegeri unakomoka kwa Kimari cya Rurenge, uwo bise Kimari ni jeni rya Rurenge. Mibambwe abwira abari aho ati ndamutanze napfe kandi mu mwica urwo mushaka kuko yahimbiye urugo rwanjye amarozi. Kamegeri yarafashwe, abahungu baramwesura baramuboha bagiye kumwica. Rubanda ivuza induru bati rwa rutare yasengeye abandi nawe abarirwo mu mukarangaho. Nuko rubanda barahurura bajya gushaka inkwi mu ishyamba rya Nkibiki, bacanira urwo rutare. Rumaze kwatura barumuhirikiraho uko yakaboshye amaboko n'amaguru. Icyo cyago yasengeye abandi aba ari we giheruka. Rubanda rero bamwunamaho baramugaragura bamugaraguza ibiti, yewe n'uje nyuma agafata agatabonye kose agapfa kugaraguza ku gahiri ivike kandi areba yashiririye. Inkuru irakorera induga yose isakara u Rwanda, bavuga ko Kamegeri bamukaranze ku rutare bakamugaraguza agati. Nuko impundu zimara ukwezi ijambo ari rimwe hose ngo Kamegeri bamugaraguje agati ku rutare rwe. Kuva ubwo bararumwitirira rwitwa urutare rwa Kamegeri kugeza magingo aya. Nirwo rutare rwa Kamegeri benshi mujya mubona iyo mwerekeza za Nyanza na Huye. Yahoze yitwa Butare na Strid. Gucanira urutare rugatukura bakarukarangaho uwakoze icyaha ari muzima agakongoka yumva, niyo nama yo guhana Kamegeri yari yagiriye umwami Gisanura. Birangira ari ukani urwo yari yakaniye abandi. Ibi ariko bishobora kuba birimo n'amakabya nkuru y'umugani, kuko ubundi ngo Gisanura ntawe yahanaga adakoze iperereza. Hari n'abavuga ko Kamegeri nta cyaha kindi yakoze, ahubwo ko umwami yamujijije gutekereza igihano gikabije kubamo ubunyamaswa bwinshi. Nubwo Gisanura yari Mibambwe umwami w'intambara kimwe na ba Kigeri, abami bari bashinzwe kwagura igihugu, nta gihugu yongeye ku Rwanda. Nyamara ariko hari igikorwa cy'ubushotoranyi cyakozwe n'abarundi ku ngoma ya Gisanura, igikorwa cyashoboraga kubyara intambara yeruye, kuko Ntare wa gatatu Kivimira bivugwa ko yari umurwanyi cyane, yirengagije imimaro abami b'u Rwanda n'u Burundi bari baragiranye, akambuka inkiko y'u Rwanda agamije kunyaga ishyo ry'inyambo. Iyo mimaro ariyo masezerano yo kutarwana ndetse no kudatabara umwanzi uhanganye na kimwe muri ibyo bihugu byombi yari yaragiranywe n'abami Mutaga wa kabiri Nyamubi w'u Burundi na Mutara wa mbere Semugeshi Muyenzi w'u Rwanda. Ku ngoma ya Mibambwe wa kabiri Gisanura rero, umwami Ntare wa gatatu Kivimira yambutse inkiko y'u Rwanda aherekejwe n'ingabo nkeya, ashaka kunyaga ntambe by'ishyo ry'inyambo yari azi ko ziharagiwe kandi zitarinzwe n'ingabo. Nuko Rugaju umutahira mukuru w'izo nyambo wari uzi neza ku Rwanda n'u Burundi bibanye mu mahoro, amurikira umwami w'u Burundi nyambo zari ku bibumbiro zinywa. Ku buryo butunguranye ntarabwira abari bamuherekeje gukata inkoni za nyambo bakazitwara, kuko yabonaga nta uri bo bakoma imbere. Kwari ukwibeshya ku butwari bw'uwitwa umunyarwanda. Rugaju wabonaga atari buhangare kurwana nabo wenyine, ngo yari itakumye yikoza mu ry'agaca kubita ntari inkoni kugakana murambika ku butaka. Mu gihe abarundi bahugiye ku mwami wabo bagerageje
bagerageza kumuhembura, Rugaju n'abashumba be bakoma kamo, inka n'azimirizo ziterera ku mugongo, zirakinagira ntizaba zikinyazwe. Abatekereza baya mateka ntibatubwira niba ubushotoranyi hari intambara bwateje hagati y'ibihugu byombi ku ngoma ya Mibambwe Gisanura. Reka tuvuge gato ku bami b'u Burundi muri icyo gihe. Abami Abanyarwanda bemezaga ko bakomoka ku ngoma y'u Rwanda. Amazina ya cyami y'u Burundi yarane yasimburanaga ku buryo bukurikira: Ntare, Mwezi, Mutaga na Mwambutsa. Dore uko batekereza amateka y'u Rwanda babakurikiranyije babahuza n'abari ku ngoma mu Rwanda mu bihe bimwe. Hari abami bane bategetse ku izina rya Ntare bakurikiranye batya. Hari Ntare wa mbere Rusatsi wahanze ubwami bw'u Burundi mu gihe mu Rwanda hatwaraga Mibambwe wa mbere Sekarongoro Mutabazi. Uwa kabiri ni Ntare wa kabiri Kibogora bitaga Bijanyari, waje no gutera Ubugesera nabwo bukitabaza Ruganzu wa kabiri Ndori w'u Rwanda, bivuze ko bayoboye mu gihe kimwe. Icyo gihe Ruganzu Ndori yohereje mu Bugesera abarwanyi bayobowe na Nyantabana w'Umwega, batsinda Barundi babirukana mu Bugesera basubira iwabo. Uwa gatatu ni Ntare wa gatatu Kivimira wayoboye u Burundi mu gihe cy'ingoma ya Mibambwe wa kabiri Gisanura w'u Rwanda, ndetse no ku ngoma y'umuhungu we Yuhi wa gatatu Mazimpaka. Uwa kane ni Ntare wa kane Rugamba, wari ufite umutwe w'ingabo zitwaga Inzobe, zacakiranye kenshi n'iza Yuhi wa kane Gahindiro zo mu mutwe w'Abashakamba. Ibi biratwereka ko ku bwa Gisanura nubwo habayeho buriya bushotoranyi ibihugu byombi bitigeze birwana, bigakekwa ko hari bageze aho bakibuka ya mimaro ya bababanjirije. Nyamara nubwo tutabwirwa intambara Mibambwe Gisanura yaba yararwanye, ntibivuze ko atari umurwanyi, kuko yari afite imitwe itanu y'ingabo ikomeye yanakomeje kubaho no ku ngoma zakurikiye. Hari Mitari, Inyanga Kurushwa, Abadacumura, Abangogo n'Abarembo. Amazina y'iyi mitwe ibiri ya nyuma arumvikanisha ko bamwe baturukaga mu Kingogo, abandi bagakomoka mu Burembo. Impamvu kandi ngarutse ku Burundi ni uko nyine hari amateka avuga ko Ntare wa mbere Rusatsi, umwami wa mbere u Burundi, yari umunyarwanda. Ubusanzwe akaba yari Karemera ka Sinzi rya Nyamuhanzi wa Ndoba ya Ndahiro Ruyange. Nk'uko tubikesha igitabo Iyororoka ry'Abanyarwanda, Inkomoko y'Imiryango Migari cya Nsanzabera Jean de Dieu, tubonamo ko umwami Ndoba ya Ndahiro Ruyange yabyaye abana benshi barimo abahungu 11 aribo Mujiji, Mugunga, Mukobwa, Muturagara, Munyiga, Mupfumu, Cyambwe, Biharage, Cyoba, Neza na Nyamuhanzi ariwe sekuru wa Karemera waje kuba Ntare wa mbere Rusatsi, umwami wa mbere w'u Burundi. Bivuze ko Abanyarwanda n'Abarundi ari abavandimwe, dore ko banasangiye ururimi, ndetse hari n'imiryango migari myinshi iboneka mu Rwanda no mu Burundi. Yewe buriya n'imico y'abaturage b'ibi bihugu byombi ntabwo itandukanye cyane. Mukanya turareba iherezo ry'umwami Mibambwe wa kabiri Gisanura. Umwami w'u Rwanda Mibambwe wa kabiri Gisanura Rugabisha Birenge yatanze ari ahitwa Iruganda mu Bumbogo, ahahoze ari komine Tare ya Kigali Ngari, ubu ni mu karere ka Rulindo mu ntara y'Amajyaruguru y'u Rwanda. Bikekwa ko yaba yarazize igisebe yarwaye ku kaguru. Gusa dukurikije imitabarizwe ye, abiru basanze atari icyo gisebe cyamwishe, kuko yashyinguye iremera y'abaforongo irimbi risanzwe ry'abami, mu gihe yaba yarishwe n'icyo gisebe yari gushyingurwa ibutangamundu mu irimbi ry'ababaga bapfuye urupfu rubabaje. Ni nansoreje ikiganiro Ibihe n'Amateka cy'uyu munsi. Ibihe n'Amateka ni ikiganiro cya Radio Huguka, mutegurirwa kandi mukakigezwaho nanjye Jean-Pierre Ndekezi. Mugikurikira ku cyumweru mu gitondo saa moya n'iminota 10, kigasubizwaho ku wa mbere saa yine z'umugoroba. Hier c'était l'Eden, l'Eden d'aujourd'hui c'est cette terre, simplifions-nous la...